Utubwire ikibazo ufite ni ikihe? Ikibazo afite, ndazamukanamo amafaranga, nimba nakoreye 5000 cyangwa 7 cyangwa 10, agashaka ngo nyamuhe yose. Ibyo byavamo se? Waba utayamuhaye bikagenda bite? Aha, induru nyinshi cyane, inkoni ukubita ku rukuta. Ubu ni ukuvuga ngo umugore wawe arawukubita? Wangoke kubita ku rukuta. Nyine muba mupfa iki? Byagenze bite? Umushahara nkorera abawuzi, abayashaka yose, kandi ntabwo byavamo. None se bigira izihe ngaruka kuri wowe nk'umuntu w'umugabo? Byanyica mu mutwe, atuma n'ibyo natekerezaga nabikora neza ruzungu. Ibi nk'ibiki? Yewe, ni ukuvuga ngo niba nabaraga imibare, nkavuga ngo uyu mubare mbaze n'uyu, ngomba gukora iki aho ngaho, iyo asakurije ntabwo biba bigikunze. Ubwo se wowe ntushobora gutaha yenda wanyweye agacupa, akabona ko uri kumubangamira? Bigenda bite? Bangamira se gute? Ntabwo ndamukubita, sindamutuka. Ni ukuvuga ngo njyewe ngenda neza original, nanywa agacupa kanjye nkamenya ko ngakotorora, nta bindi. Ngaho tubwire, ingaruka byakugizeho ni izihe? Ingaruka ni uko umpombye, ari we arahomba nanjye ngahomba. Uretse ko bavuga ngo ubundi abagabo nibo bahohotera abagore, wowe byahindutse bite? Ntabwo bizi. Ni ukuvuga ngo abagabo nibo barimo guhohoterwa ahubwo, kuko niba ngiye gukora 8000 cyangwa 10, nkagira mugenzi wanjye nsengera akantu, we arabara ya mafaranga, ahita avuga ati amafaranga ari ahangaha. Noneho Yego. naba nakuguriye akantu cyangwa naguriye n'undi mugenzi wanjye akantu, akayagara, agasara, akavuga ati aya mafaranga ndayakeneye. Ariko nk'umuntu utabizi, iyo ari kuwukubita bigenda bite? Tubwire. Yewe, ncisha makeya. Nyine agukubita mu buhe buryo? Kuko ni wowe ufite imbaraga kumurusha. Kada ari ucisha makeya ugatuza, kuko uramutse uzamutse, urabizi nawe ni ya sheni. Gute se nyine? Bahita bagufunga. Bande? Ubu wowe bamukubita urushyi. None wowe ko ari ugukubita? Urihangana nyine, ugaturiye, ukavuga ati ntawasi. Ubwo ni ukuvuga ngo arakumanika, akakudihaguruka tuza? Baragukoma ariko. None se hari abo wigeze ubibwira? Bande se? Ubu se wowe ntabwo uri ubu se uri Oya, ndavuga ubuyobozi. Ubuyobozi se? Ubuyobozi nawe ndabibwira, ariko nawe wenda wa mbere n'abaturanyi barabizi. Umaze igihe kingana gito ukubitwa? Maze nk'imyaka nk'3. None se kuki udasaba gutandukana nawe niba ubona bikubangamiye? Wapi man, natandukana nawe tubyaranye kane, ubwo abo bana urumva wowe ari ugomba kubarera akamenya ibyo ari byo gusa, ubwo urumva byavamo? Cyangwa abagabo muracyafite ubwoba yo kuvuga ko muhohoterwa? Bikomeye. Gute? Icya mbere ni iki? Umugore arererwa mu rugo. Nyine ubwo Wararenganye. None murifuza kuvuganirwa mu buhe buryo? Kuvuganirwa ni uku nguku: nimba nagiye mu kazi, agomba gushima ibyo ncyuye, ntago agomba kureba. Uretse ubwo abona ntagomba kurya no mu kazi, cyangwa ngende muri n'inshuti mugenzi wanjye. Ubu abagabo murababaye. Ah, byadanje. Baradufashe. Ariko njye numva inama washaka uburyo wamuhunga. Akaraka, bari abana se, ubwo wowe wabashyira he? Ese kuki mutinya kuvuga ibibazo byanyu mu buyobozi bubegereye? Dore uwanga kwiraburiza akavuga ati: "Reka nkomeze mpateho, wenda bizashira," ariko ntabwo bishira. Ni inote. Harya ngo bimazemo imyaka ingahe? Imyaka irenga 3. Ese utuye ahagana hehe? Batsinda. Batsinda, umurenge wa Kinyinya. Bakinyi. Ukaba ushaka Kabuga. kurenganurwa ku ihohoterwa ukorerwa n'umugore? Yes. Ubu uri butahe ryari? Ubu se sindimo gutaha? Ntabwo ntegereje guhembwa nkahita ntaha. Ubu ni ukuvuga ngo ayo wahembwe yose wayamwoherereje? Amwereza ntayabona se? Ahubwo ndanyuza munsi y'urugi. Nuyabona? Ninyabona. Nta na rimwe ugomba kuryaho? Oya. Buriya rero n'ubundi ni kwa kundi, ntabwo yamfata kiwazi, nanjye mba ngomba kunywamo agacupa, wenda nka kamwe, nkahita ntaha. Unywamo nk'uducupa tungahe? Ntabwo ndenza tubiri. Mu yo wakoreye? Yes. Andi yose ukayamuha? Neza cyane. Abana bo? Ahubwo ayo muhaye ntabwo umenya aho yashyize. Naho kwita ku bana Ntabwo ninde ubitaho? Yewe, ni ukuvuga ngo mituweli nyishyura ku gihe, inzu nkayishyura neza original, imyenda nkabambika. Ibi ngibi urabivuga ubihagazeho? Njyewe ndi sérieux. Ni ukuvuga ngo nzamuka mpite nyamuha original. Nta bintu ntabwo uri kubivugishwa n'agacupa? Agacupa si ubu nakanyweye.